mudupira tw'umukara abana bato b'abamisi batambutse muri misi murenge East Africa barangajwe imbere n'umukobwa wavutse mu 2002 ni Ishimwe Theodora umukobwa utuye Kayore n'umwana w'umukobwa wari ufite umushinga wanditseho iwacu nkuko mubibona kudupira handitseho iwacu iwacu ni umushinga uyu mukobwa yajanye muri misi murenge biza no kumfasha kugegukana irushanwa yaje gukuramo $1,000 Nishimwe Theodora n'abarumuna be mwirushanwa cyangwa se bamukurikiye barimo fast run up cyangwa se igisonga cambere bateguye igikorwa mu gihugu cha Kenya cyo gufasha impfubyi n'abapfakazi bapfakariye ku rugamba uyu mwana w'umukobwa nyuma yuko misi murenge irangiye ntiyaje kurekeraho ngaho yaje gukomeza ibikorwa by'intangarugero aho yabihereye mu babyeyi bakuru Nishimwe Theodora n'abarumuna be mwirushanwa cyangwa se bamukurikiye baje guhuriza umugambi hamwe gusa ngo aya mafaranga ntabwo ari ayakuye mwirushanwa ngo ntiyaranabifite no mu mushinga yewe ngo ni igitekerezo yaje kunguka nyuma aho yaje gusanga ngo muri sosiyete y'abanyamurenge harimo abapfakazi benshi impfubyi ndetse n'abatishoboye ngo si ukubafasha gusa kuko yashakaga no kubaganiriza no kubungura byinshi no kubongerera icizere cy'uko ubuzima bugikomeza uyu mwana w'umukobwa ahagana saine z'amanywa Kayore turi muri ICP Church niho tugeze twamusanze mu gikorwa yari yatumiyemo itangazamakuru atumiramo urubyiruko abagore ndetse n'abagabo ni mu gikorwa yari yitwajemo ibitenge cyangwa se imyambaro y'abagore aho yatanze ikiganiro abwira aba mama ko bagomba gushirika ubwoba bagashirika n'amanga ye bakumva ko babayeho ngo nyuma yo gupfakara ndetse no gupfubyi ngo ubuzima burakomeje ahangaha uyu mwana w'umukobwa ngo yashimisha ababyeyi rwose mu marira menshi y'abakecuru nk'uko mubibona kuri video za gezi ifatwa n'abakameramani ni bacu ba Umoja Wetu TV bari bishimye rwose Theodora yaraherekejwe na nyina umubyara nyirakuru ndetse n'abandi bafamili urubyiruko rwinshi rw'abana b'abanyamurenge abagore abagabo ndetse n'abanyamakuru ahangaha ngo uyu mwana yakoze igikorwa dashikirwa mu bagore twagiye tuganira cyangwa se mu bamama bakuze bagiye bamuha ishimwe bavuga rwose ko uyu mwana ari intangarugero cyane ko ngo bazamukurikira bazagenda bakora byinshi birenzeho uyu mwana w'umukobwa niwe watowe mu irushanwa ryabanje cyangwa se irushanwa ryabaye ku nshuro ya mbere rya Miss Murenge East Africa ni abakobwa bakomoka i Murenge ariko batuye muri East Africa ubwo ni ukuvuga muri Tanzania u Rwanda i Burundi Kenya Tanzania ndetse n'Ubuganda ndetse na Congo yewe muri iyi minsi twa tubibutsa ko yagiye muri East Africa ariko rino rushanwa riba abakobwa muri Congo hajemo umukobwa umwe waruvuye mu minembwe nayo bivuga ko ngo yari yabisabye ku ruhande uyu mukobwa yaravuye mu minembwe aza kujoininga abandi batuye muri East Africa ahangaha abakobwa ngo bagiye bigabagabanya aho bagiye bakora ibikorwa bitandukanye harimo nka Louise wagiye afasha abana ruguru harimo Denise waruvuye gufasha impfubyi n'abapfakazi icyaka mu bigugu cy'Ubuganda Nishimwe Theodora nka misi mukuru yafashe nawe iya mbere mu gufasha abatuye hano muri Kenya aho yaragaragiwe n'ababyeyi barenga ijana ngo yafashije impfubyi n'abapfakazi barenga ijana kuri we mu by'ukuri ngo ni kikoba cy'indashikirwa twaje kuvugana na Nishimwe Theodora agenda dusobanura byinshi bitandukanye ku bijanye n'iki gikorwa mu magambo ye ngo mu by'ukuri ntiyari abifite mu mushinga ubwo yajaga muri misi murenge ariko ngo yaje kwitegereza muri sosiyete asanga ko kino kibazo gihari rwose kandi ngo ntikigaruke aho ngaho ngo azagenda gikomeza ngo ku buryo n'abazamusimbura bazagenda bakomerezaho